Welcome, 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 Creox One TV to the live Creox One TV Candy. The Kungana Vajene, Mfurazi Kanani, Mrio Stradi, Logan, and Hitwa Brisbane to the live Creox One TV to Rabakiri Vajene. John Mukire, Arconian Land is in a man. Johan, why are you going to talk about Moja? Peke. Upaki. Upakuli. I'm going to go to the house. Bro, ngarumusaza yigeze kwanga gushingira. Umuntu yo kuriga umuntu kuriga tobwe. Ntamutse mu abadaka. Umugabo ni wewe mane. Urisere ngo ni hurure kuri gato. Oya hururi bubembe. Na hurure ni wacira. Iba bazanya. Bazanya umutsima n'ibijumba. Aho ntabwo ari kuri gato bwe mane. Aho ni ku ndondo. I don't know. Oh, man, this is what he had. I don't know. I think we are going to be a chef.
Iyi generasi mwebwe mwakure mwabaye no kundusha nze ndo amezi umunane ayiwe uziko no mwana bataravuga ngiriyo mbavuka inwa abantu dukonje mere niki kiza gitera iyi generasi kwisanga muri ubu buzima ari batoya nakumvishijwe akoze cyane fresh no babona Uniye turimo turimo minsi inyongera nikakono Mwa chimina chimina tano ya area Sene area tango ni Ezekiel Ni Ezekiel Shidi kanya naje no shida wewe Ni area tango ni Ezekiel Eri mbambu muvuza nuko ashirira abantu bata Oh itu ari kwitima Kwese no gushidikana nuko nyina narimvuze Ono urabona nyine twebwe ubuzima twakure nk'umuntu yashakaga yagezaga igihe gushaka ukabona gushaka yego ariko nico gihega nigiye wanyu watangiye kurambirana nigiye gari wanyu ngira kubona ko umwana atangiye gukura atangiye gukura yoshaka naho ubu nyine kera umwana iyo yaragiraga Nikonyine nakubwiye ati umwana kera yatangiye gushivuka iwe yarashakaga nti yajaga muri ngiye buzuma na bya boyfriend Nibiki byaranga umusore ugomba gushaka muri je cyo narinzi nuko icya mbere ari umuntu wo gutanga inkoko kuragira mukama ibintu nk'ibyo nko gusuhura ukagendaga ku betamezi atagira mu rugo Nyine n'umuntu yanikera n'ubutangira ni kugira ibitekerezo by'abagabo so bena nkungu babonaga ko nyine atangiye gukura no kubaka yo kubaka kandi ugasanga imyaka afite 13 nine n'itanu mwana w'imyaka 13 wari yakazaje mu nama y'abagabo umwana ucurubanza mwana nyine adutandukaniye gana ubu nyine gana ukuvuga ko ubu nyine usanga umwana ndarifasha ibyabaye hano uvuga ngo abazungu kuko nanjye ngiye kujya
Wagiye mu nzira zawe aba bazungu nabo nuko byabagendekeye bakuze babayeho mu buzima bumeze nk'ubwacu bwa kera ruguru nabo bigeze kuba muri ubu buzima bwo gushimirwa batangira nabo gutangira kwinjira muri nosi yo kwihitiramo noneho ubu ngubu bari mu isi y'ubutinganyi umubyeyi ari mu gushima yuko umuhungu n'umukobwa bakundana kubera impamvu zo kumurinda ubutinganyi nuko biri mu kugenda ugasanga umubyeyi karagera umwana w'inama ngo shaka gahungu ku myaka 14-15 ugasanga umwana ko barirukankana twebwe Imana ishimwe tiradushitamo ubuzima bubi bw'ubutinganyi ariko umunsi bwashitsemo tuzoba umunyamurenge No, Je suis un homme. Kurumva nawe nimbere umuhungu nawe ukaba umukobwa so urumva ubu nyine nimba ubuzima ari choice ni ukuvuga ko mu bindi binyejana bizaza ntibizoburaho kabisa ariko njye hari igitekerezo nari mfite ababyeyi bari bakwiriye gufata nk'umwanzuro kuko hano hari ubushobozi si ukuvuga ngo hano hari amasomo ahambaye cyane nta biza bibera ku masomo yino cyane abenshi baza bavomayo imico itari myiza mibi gusa kugira abana bose imico mibi myinshi ntikwishura ku ishuri havuga ngo tugize amahirwe ababyeyi bagafata umwanzuro uhereye ku myaka 7 ukaza ukageza ku myaka 14 bakigira muri Afurika umwana bakazaza bamufata bakohereza direct na ruguru pa bakagenda bakubakayo boarding bro umwana akagerayo
ku myaka y'irindwi akiga yageze imyaka 14 akagarurira umwana baramuforumye mu muco w'ikinyamurenge umwana baramuforumye mu muco w'ikinyafrika kuko nitwe abantu basigaranye umuco wa kinyafrika Yeah, ino generasyo yacu kuko dufite na gahenge. Yego. Natwe si twebwe twese. Yego. Hari bamwe kera uzubona abana navuze kera. Birimo biratuafekta. Ibyo bintu rero bizadufasha. Ariko ababyeyi bacu bigeze abantu b'amateko kuri no se ya Rurema. Buri mu gusanga mu muhana hariho komite nka zirindwi. Eh? Amakanisa giyo ntu. Amakanisa yo ni nk'ibihumbi. Hari mu kwirirwa bagwana kuza kanisa uko umuntu agenduranye kandi uko wari ususikize abakirisitu bazi ko ari abakirisitu ngo twagiye kwagura ubwami bw'Imana tabi yambaye kwagura icyubahiro cyawe nicyo kibazo rero gihari ababyeyi bacu baramutse bameka inzu yo decision ibyo byadufasha ese kaba I'm going to go to the house. Umwana keriwe azahita yumva iko ababyeyi banjye bashaka ko mbana n'abakobwa bashaka ko mbana n'abahungu so niyo kera uzamusanga habe n'abaranga mutima w'umugabo ntaya afite no kumubona ibintu zarashize kubera gusa bujya bwoba so ababyeyi babohoke kubana n'umwana nakina n'umwana uwo ari we wese abijya ngo kera gise imyaka nk'icumi nini kuko waruvuze ngo ratangi nuko narunaka yatangi Mwantua wa mwone, ama na wose siki mge, kwa hafi tukwe nguwa kusamugire ti, ibi ino, natu kwa binyose. Ibi ino kubisa ime, nuku, sugeenda, zawi tukwa lino mnyaka, ako, apana kukubitiru mga na kumito, kwa ya usumubona nina kani. Kukubitiru kwa mre kikenyeja na ba umuboreza mre pirizo. I was having a zone. I'm not going to be able to do this. Mukigero cy'ababyeyi sometime. Okay, question. Umwana wawe. Akweganya na gahungu. Icyumweru cya mbere, icyumweru cya kabiri, wa mucece. None se okay, kiriho cyo. Cyangwa na mucece. Mubwira kuri aguhishuka. Okay, none nabimenye. Ikiriho. Kujya biraterwa
nantuzwe ufitanye n'umwana wa relationship n'umwana wa usabana kujya haba abantu bwoko bubiri uziko ari umwana umwe usanzura ku muzeye mu buryo muzabaze buri kintu duci cyose akaba abandi bana kubera amafuti ya muzeye we ntazana mwizera cyangwa imbere kujya no kuvuga ko buri kintu kujya ni trust y'umubyeyi n'umwana nijye nujya usabane tuzatuvuga ubunyine ubunyeze ku rugero ku mwana wanje akaza umuntu ngo bakundane ku rugero inshara bizonashika ndetse simpamba sungu papa alhamdulillah ku kuvuga ko ntabwo akagombye gucayira kurungira umwana wanje nzongere kubonana n'abakobwa mbere yo kumubwira gutyo uzubanza wubake relationship n'umwana mube close n'igihe umwana azakubwira ati muze njewe kari aka bebi baburekinze hapa ubu nyine mfite undi mushasha urabona n'uwo mwana azokura ari ku murongo nawe ukamubwira ati ma bro ibi bintu hari hamwe hari ibintu nawe ntuzukora yo uzugerageza uzogumane na warakabije no guhinda warakabije no guhinda wongo kera kura kuza umwana urumva nawe ukiriye umwana yatangiye bijya ngahe ejo akuza uburara ejo ari kumwe n'uyu mukobwa ejo ari muri utu umubyeyi nawe ntumushyire amakenga icyo gihe kera umwana icyo gihe umwana aba yananiranye nicyo gihe rero umubyeyi nawe ntiwakagombye nawe kwamumucahira kure cyancamira kandi icyangombwa si ukuvuga ngo wamufate umwana umushaje ngo uze ngo birangize abakobwa ngo yayo uramwicaze ok arakumva kandi ntazobikwereka ariko ikiriho cyo azagenda asitira abavugisha ni na ngombwa ko umwegera akubwira ati njewe ni uku nguku ni uku nawe ukamubwira ati ibintu ni uku ni uku mukabyumvikanaho kubera ko n'ahandi umwana iyo yavakaje icya mbere muri kino kinyejana dufite tekinoloji uzigira cyo ukavuga n'umuntu uri amerika n'uri kuvuga n'umuntu uri afurika ahantu hose nubwo cyangwa ngo niba uvuga ngo umwana wanjye azamufungira muzasohoka agiye ku ishuri ejo nejo ubundi azagira instagram y'umwana wo ku ishuri ryawe uzataha ubwire nk'umwana ari mu cyumba akariga aje kuri telefone ariko nubaka bwa busabane hari za laptop ni nabyo tuba abazungu usanga nimba bagiye nimba nyine boyfriend na girlfriend bagiye nk'ahantu ababyeyi barabajyana so kera umubyeyi amenye iki amenye uwo bari kumwe amenye aho bari kandi amenye ko aza kumutahana aho ngaho umwana ni rero kose akora umubyeyi ntarime twebwe tuba mu buzima bwo gufekana bwo guhisha ibintu uko bimeze kandi tubeshane nicyo turasa nk'abaha babishyigikira turavuga muri ino si kubera ni ibintu bihari bizonahaba kandi bira ubu nyine nizo bintu bihari nabiriya twatangiraho tukavuga ati umwana ni umwemera kuza kuzavugisha wenda nk'aba bakobwa cyangwa umukobwa nawe uzavugisha nk'abahungu azatangira kuvugisha same gender nawe ntabwo uvuga ngo kera ni ibintu byatangiye muzamureka gucancamira nazagura afite girlfriend muzana umubone nushake no gutonaho na nuwo girlfriend but umubwira ati yewe nubwo ufite girlfriend ibi ni bibi ibi ni byiza umwana kera iyo wamubuze abakobwa kurumva yirirwa ku ishuri azi ko mu bazungu haba bino nyine bya kera mentality ye kera uburayishe yamasimbuka yamufata muzehe yambuje abakobwa reka nje mu bahungu igihe umwana nazore kugarura kandi ya mindset yo kuvuga ngo uwo mwana karakura ariko we ntabwo ubizi umwana karakura buri munsi karakura igihe umwana azogereza 20 years noneho kamwe atese sha nkuko utazi uvugana n'abakobwa vipi cyangwa ati ni ko ntamukazana tutarabutaba kera naho kera umwana imyaka 15 yashize muri bwa bwana bwe kera wamuhinduye mindset wamubwira ko abakobwa ari ibibazo bwo gukoresha amakosa kera ukamusanga kera umwana ahinduye mindset ntagifite za feelings z'abakobwa abona n'umukobwa akabona nyine gusa umukobwa yandi gusa yandi ni umuntu kimwe nawe no gushaka bikamugora so the thing is kujya umwana kumwicuza umwica kujya akiri muto no kumukuza umukuza akiri muto
So the thing is, you can't do it. Tawa kaza wa muri nda cyagiye ahitono kayo nyine ngone ko kurihe ngo kurihembe yingi ahitono ingo za mu itangira iki cyo ge bazahindura ingunga inga iki cyo ta kabisa cyo ge bazahindura ingunga kandi mugane semani kwenda arabogira twenda nyine mutsaba boyfriend na girlfriend ko turashikira cyane kubera nyine turi muri no gwe kubera turi muri no gwe gwenda niko abantu benshi bashaka kuzibwira ariko kiriho cyo nimba nawe uzi ko abana bafungiye cyane nta mwana wasohoka hanze akaba afite telefone afite boyfriend kandi afite girlfriend icyongere cyo cyarukizi kandi nimba atamufite kubita umwana udakora izo abandi bakora ni iki no ariko umwana no se akabaje tubabaze Aka kantu muri comment nyabuna muzo muzo abaje ngabata tu cangwe bana abaje gusagamwe kabaje cyangwa umuntu ufite nk'umwana ese wewe ukwishimira ko umwana wawe akora ibintu binyuranye nibindi abana bangana babakora ako ga kwesho muga nima uzishimira sawa salama kandi butabishimira ano ma tweko turakubwira experience ko turakubwira ibintu twe twanyuzemo kugira ngo umwana wazokure neza ntabwo unze iwanje kintu yanyuze muri ibyo bintu kubera ko yaramaze gukura akunje ngo nkanze ko ndabwira ibintu bihari n'ibintu bizoba bihabe banunye n'ibizuza ibizoza gizo twega kera tubinyuze so abana bacu tuzi uko tuzobaga so nimba wifuze umwana watoba gukunda abandi bameze ari huzo mukipinga mu nzu unamukoreho na telefone nawe iriya telefone ubu nyine sinzi nko musaza wenda uri iwacu mukuru arashobora kubyumva akumva ko turavuga ibintu by'amaju ni gute umuntu yashakwa n'umuntu bahuje igitsina wenda ni igitangaza kuri we n'ibintu bitumvikana ko muravuga iki mwasaze twebwe impamvu tuba tubivuga n'isi turimo n'isi tubona n'isi kandi si ibintu twibwira ni ibintu duhura nabyo buri munsi uri mu guhura n'umugabo kuki n'undi mugabo mugenzi we bafatanye akaboko nkakuriya k'umugore n'umugabo baha batemberana nyuma y'iminota ingahe ukabona batangiye tabia mbaye titubivuga kugira ngo muroha abana banyu ariko turabivuga kugira ngo mumenye uko mwigisha abana banyu ikindi izi telefone zifite ubwenge bwinshi mwebwe mutazi kandi buzwi n'abana Snapchat muzi uko ikora iyo Snapchat ni video umuntu ibyo arimo byose muzamuvugana wifashe ifoto ukifotora nimba uri muri dushe ukifotora nimba uri mu materaniro ukifotora mukaganira mu mvugo y'amafoto ko murumva ubuzima abana banyu barimo rero ibyo bintu mugomba kumenya isi muha mu Rwanda nayo ni isi ya tekinoloji uvuga ngo ni eliminate ni eliminate nyine ku bantu batabizi ariko ku bantu babizi bazi uburyo birinda bino bintu n'ubu buzima nuko bimeze rero ababyeyi tuzoza tubakangura nitumara dutibuke iwacu ibi bintu uko bitabaye iwacu niki cyabiteraga ikintu ibintu kutabi iwacu iwacu twari twiga ruguru tuvuge ruguru apana no muri Kenya n'ahandi iwacu reka tubivuge impamvu bitiganjije ni ukubera abanyamurenge twari umuntu umwe ntitwaga twivanga twari twigana n'abana bapfurira b'ababembe ariko bakazutaha ugakina n'abana b'abanyamurenge umupira mukamuhurira ku ishuri gusa hari n'igihe mukamusanga mugira n'amashuri atandukanye yego
ariko hano umwana kagenda ku ishuri ry'abazungu hano arikana n'abazungu gusa hari hariwo abantu bangahe mutige hano iwacu twari umuntu twari umuntu mwe niyo mpamvu biriya bintu bitahaba mbese nta kuntu waje gukora ikintu bano bandi bana batabagikora ariko none hano abanyamwenge turi bake ikindi cya mbere icya kabiri ntitunayegeranye inshuti zawe ufite si z'abanyamurenge yego niyo mpamvu izo bintu za domini kwavanga vanze imico imico yego kigira kabiri tuvanga vanga imyigire ibi bintu twiga ku masomo nibwo buyobe bwa mbere kuri ino si ubwo ni nk'aya makuru y'amadini amadini nibwo buyobe bwa mbere ku isi nicyo kintu cyakuyeho n'umuco w'ikinyamurenge cyane mbere yuko aya madini aza iwacu twari dufite imfura kandi zitarazisenga mana we imfura bro zitazazisenga iwacu ntihabaga ikinyoma abasaza ntibibaga shefu w'umuhana yakazavuga ikintu kikagenderwaho nukongo urabijana na shefu gapita kamana sokuru ari shefu de gurupe mar shefu de biganiro bro biganiro ndetse yaranagaje menshi uko biri kose ndi mu kubona mu buzukuru biwe arinje wajyanye ururaso rwiwe ibyo avuze ryari ijana n'ubwo buzima bwari wacu aho amadeni yaze ikinyoma nicyo gihe ikinyoma cyarasaze urabizi si ibintu n'ubwo buzima rero kuri ubwo umuco iyo ukomeza twari kugira amahirwe nushaka kukubeshabesha aza kubesha muri ino nzira y'ibikristo nyoko ko arakuroga nyoko yo kuroga ubunyagaro n'abandi batipe ati abagore bakaba bababwira ati nyoko za ndoga niyo mpamvu kino gitaro akama yimuka cyangwa akama yimuka mu nyina ni umurozi ugahunga nyoko wagutwara amezi icyenda akakurera imyaka icumi ugatanga nawe mu mezi atanu ashize umugore mwashakanye ngo nyoko karakuroga ndamuhamba yogenda nanjye nkagenda uwo mugore cyangwa nkamwongera ubundi wa kabiri bankinaze ni kijya kinyoma nyine wari ubuze ni sinzi umuntu wadakomojeho ariko ndango ni we tubanye mu bintu zo kubeshya zo kubeshanya niko abanyamurenge tubayeho kandi umunyamurenge ukubwiye ukuri ni we muntu hano umuntu bafashe idini yego idini aba ari we wagira byinshi mu mubiri wawe aho kugira ubukirisitu mu mubiri wawe ukaba usanga umuntu nikunguza nka kabiri akubwira ati nyoko azaroga basi nyoko wamurebamo kandi usigaye bakunda ibintu by'ubuhanuzi ibintu by'amarozi gusa umubwira uburozi umubwira abazamuraho umubwira ibintu uyu mutipe ejo bundi niba twatubwira nkabwira ati ni ukubera iki abanyamurenge batazabereka ni uburozi gusa ibintu bibi gusa kandi ntabwo ngo bikureho ngo mbonye ko nyoko wakuroga none iyo usenze ntangereho ngo zanitura hari umubembe umwe twari njya kuza hanze ngo kandi iyo turondiriwe munsi ya 500 utuye muri osomero umuhamba w'umurenge hari n'igihe umuntu aba ari mu tubazo twiwe cyangwa se ukamusanga aho nyine hari ibindi bigezweho ngo abarozi ngo none ndatuma amafaranga muri kenya ari bo bansenga hano tubize se barabaho mbese cyangwa biriya ni ibi cyangwa nkaba porofesiyonari wo gusengera abarozi azitangaza gatuma umenya tuza tumwishyura agenda ariko natwe abanyamurenge twagiye dufata nyine ibintu bya dini nyine cyane ariko noneho tugera noneho nka bino bintu by'amarozi umwana aza korora ngo ni uburozi ngo muhagarare kanaka jenoside bakavuga ati abayumvega basi bazagende babe mu bitaro bazavurirayo abantu
none umwana azagira uko ari ngiye umwana azaba yakomeretse gusa nyene bisanzwe mu baramuroze cyangwa no mutepe yaravuze nyene byo gukora ifaranga muri Kenya rero zamufata ifaranga kama okay uzusenga icyo ni cyambere uri umukristo wize icakabiri unawuzusenga ubite cyane ufite pastor ukansa jya ariko amufata ifaranga ukamuzoheza muri Afrika mwandi bansenge pastor uhe adika ni kandi bakora aho bena pastor no bazafata ifaranga nawe akazereza ngo umusenge no sino igindo cyambere ukuntu bimeze kwizera kandi kuzakuza buri kintu bujya no kwizera note isi ko bivuga iyo wizerere mu wundi muntu hari igihe bizabika hari igihe ariko kwawe ndi kuza kandi biranakunda yuko ushobora kwizera ku giti cyawe bikaba ariko kubera ubujiji bwinshi nibi bikunda kundo by'icyubahiro byateye mwana we umuntu nimba hano yagakenera ngo isi yose bimenye ni mu kanisa none gana kamera zaraje kandi bagakunda abahanuzi b'ibinyoma gusa muzamuza mu kanisa mubabeshe umubwire ibintu z'ibinyoma kandi urabona aho ushutse Imana ese iyo mwana isi ivuga none naje iyo nawe wonyere urabona aho ushutse Imana ukamushe mu kanisa kare kare bashe mwisirimba ati ndabonye mukate mbonye kano uko amvuga ati umwana nawe vuze n'umuhanuzi nta bindi usize afata ibi kandi n'ikindi anakubwiye ati suze ndakubonye ubwiye ko umuntu ukomeye ibi bizogenda gutya uzushidikanya ariko uriya muntu karakurunga uzamusohoka ubwo direct abantu bose uzi uriya muntu mu mwirinde why kubera iki iyo baguhanura ibintu byiza uzi ugenda ngo ari kuriya muyumbi ngo ni nkaho nawe sinzi ariko baguhanura ibintu uzamaroza wazaherwa se umuntu ngo uzamugenda kera uwo ashyizeho ikase uriya muntu ni umurozi ukamuza nimba aranakomeretse ni umuri zuri igi twitter arasenya ukabakigera ngo ibihuru byiwe ngo niyo byari bibi njye ibyo bihuru umurozi ninde abimpeza nta tari byo bihuru ugahita ubibona ataranutse uzi wayi njye cyakubona ibyo bihuru bo birakaremwo ntabwo ari ukubirakaremwo njye mbona ibyo njye ibyo bihuru babikuzanira babishyira tubibona haruwozaga agahita akubwira ngo kurapinga amarozi akihindura umuvugizi wayo undi ngaho yakora ngo arahari njyewe amarozi njye nakunda ikintu nkibonewe cyangwa n'aya marozi bazayakoresha gurukaga ndebe nzeme ariko uko nguko nimba ari umuntu ufite kumpanurira mu izina rya Yesu welcome and sit down nazige nazige aza ahubwo bamusengere nazige aza asengere aza agira tumusengere ni ibi twatuvuga kandi abantu bazakomeza kuvuga amarozi cyane niba usanga barazahaye amarozi abandoga none se kuba uzi ko bazakuroga ubimaze ubikoze ubikoze abiki kandi ibi bamwe bazabikomera nko ku babyeyi kandi ukamusanga umubyeyi arakubwira ati uriya muntu ni umurozi mwese muzumukamo umwana ukamwangisha n'abana ukamushaka akaje ati mama yari ni ibitoza tunavuga hazogera n'igihe cy'ubutinganyi ababyeyi bashobora kuko ari amarozi kandi ari ikintu baganiriye kandi ari ikintu tuba tubabwira kizobaho kiriho n'ubu nyine ariko still bashobora kubona amarozi hoya uramutse unavuze ngo mu gihe kizaza ngo hari ubutinganyi buzoza mu banyamurenge urabuhanuye kera wahanuye n'ibizaba bazama bavuga ngo runaka yarabivuze aho si ibintu bihaba bigaragarira amaso ni lazima bibe n'ibizaba rero mugomba kumenya inzira zo kubirwanya ubu abazungu bafite stress barashize ntibakibyara basigaye barera imbwa gusa kubera gutinya icyo kintu kubera kwanga kubabazwa n'abana babo siyo mpamvu bigirira imbwa se uzusanga umuzungu nzesinza kubera iki abana ni stress ariko umunyafurika uzuzara nifashe na niyo nanjye ndabagwaye ngwaye kuzara nk'icyenda
I'm not sure. Sule, sule, nikuvuze mana. Patrick, ku myaka yo 75. Rekana na upakula. Mani hasa ni onde. Upakula futi kikwe. Mani, Muza kurika ni kurika mera, upakula kabisa. Timo! Mani, hafu kikwe. Ako muzi. Uhagazi. Njeni, upakula cheke tu mani. Tagari upakula, uhagazi. Mana, sigara wa famous mani. Uvajon kurika kikwe. So, I'm going to go to the house. Uzamo isankera bambaye costume muko wa ni tuzatamata ragoje tuzatamata surprise mwambi kurupeta gatuta narangiye hari kindi now gushaka gushaka simya kandi gushaka muri kino kinyenye ndibino twana tuvuye biza bi afekta nabana so wowe na wewe twa tuvuga uko turabwo nk'abandi ba uzosanga umwana age se ni mia kan tu mino mundani mino ni jetu ni mimi tu sabere ku sabere we topic kana niko kuvugisha kana ngo kuteta n'umwana ngo amushake ni kwera ni bintu ni bintu akanga murogoro wa uramboga nayi kwacha kuri kona zampashika na lugumo I'm going to go to the camera. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. No, gusezera. Pasta umwe yaravuze kubombora si cyaha. Ni cyaha gute? Tabwo ni cyaha ariko nyine umuco wacu mwanya basigaye bavuga ngo kubombora. Nimba ari cyaha. Nimba ari cyaha. Nari cyo gicho kuvuga ngo amfate umukobwa kandi mwamugenda. Genda kwa pasta. No, no, no. Simbo na. No, aba. Ni cyaha. Je tukijana gawo. Nimba ari cyaha. Ninde muhano twese hano ba mu buryo twovuga ngo je muzemba ngo abo bose barakirana. Eh, kaje yakoze uko mana? Bakoze uko. Bara frustration ko. Bara abaturi. Reka rabukoze. Yeah, but I'm saying,
ndashimira muzera nze barakoze nanje nanje muruhande kwa muzera ntago yabukoze ntago yabukoze ndakura ukoraje no wewe c'est vraiment un non mais tu sais ce que j'ai fait non mais une tombe au fond voilà un gumba nananani non umwana mushikire gusa ashaka ashaka igitsina umugore n'umugabo bareke muzobyifuza ubutinganyi bwate si bitora tuvuga ubutinganyi bamara kubwinjiramo neza gutya uzozo icyana ababyeyi garamaza bashakaga ngo mukore ibintu kugira nabo babone ko bareze neza kurumba uspending amamiliyoni y'ifaranga mu bukwe ariko ashimisha abantu avuga ati reba umwana wawe Il y a un peu de temps. Ariko kandi ndimukaza mukora ibintu kugira ngo
mujo nejo undi ngo ibintu nibiba wa mutegemeye umwana ngo nashaka ngo tuzimukana kore ibintu kumuzeye umwana kore ibintu ngumwana upanga ubuzima bwanyu na wapanga ubuzima bwe bwejo ariko apana kuza mufata ibintu byanyu mukabyegeka kubana cyo gende ntacho kizakira bangamije ngumwana yashatse And this is a ugiye gute inzuzo ishura da amugoro zo ishura ukurikira mukiri no je wambura kamanguri zo icumba ke uzabona yariko ni mukaza mubikora kugira ngo like uyu nguyu nawe ukukera nawe ke mu mwangami ukundi cyane kujya no kubangamira umwana umugabo ariko umubyeyi kubana n'umwana ni it's okay yes ariko nyine amukaza mubikora like no vuga gute tako wenda kundi bambumvishije message ya papa abize te fumura chumba kusha nikubuye thank you brother kusha abize abageze te fari kubishaka kajya kicongereza ngasubiremo On purpose. On purpose. Agora agora combate, agora já que chongues que Cristo. On purpose. On purpose. Saja no vídeo, mano. Nigga, clean max solution. Aí, não. Mano, mano, arum sa zom nyam ringe. Estamos chegando a tunda os. Mano, arum sa zom nyam ringe. Estamos a estar. As angustiações vamos ter muito a fazer. A já guteira um zungo. Antes não fazia entender a camacho de kibzat. Ia ter gafitiva. Não nos vamos contar muito goiô goiô. Sangum sa zaga na cora demonstration ia ganhar a camacho. The grass é tall. Me vum vum. Zungo. Is he okay? Are you good, sir? I'm going to go to the house. Mereka kangguk gila peti. Kau yang usah muskang, usah muskang, kau yang tak amin tu, kau berapa sahaja iban. Usah kita kau tak ini motor kaya. Usah usah kan ini motor. Kanda sama, dah tak kau nak kerja kerja. Kau yang usah usah kau susah kusur, nufa kusur. Kusur. Usah kau sama macam ni buka tu kita tu. Yang kerja nufa tabas. Mubarak kugong. Usah kuliah mana visa muns. Nazan gira gute umutwe mu prote bakamba bamubita babizeye. Nyaje naraha. Nirya hono na bakamba babizeye. Ayi wogiye. Bizihaje. Kucunga nta gusenga turi gwa duha ducunga visa. Eh. Twatugenda tukara mu gikapo iracyarimo. Eh. Wabonye irimo? Twereka twese. Sawa. Mugaruka twicare tureba ne kandi gatoya twese. Nese mugaruka mwicara gutya mu mukayebana. Aho niho muze hazari bakaruha. Njame oya. Ndakuzwa mugore wowe nzingawoza muzamukubaza murayita mumwana ariko mwasoka yabayisoka nyumwaza kubagana ni nyina ariko abantu n'abantu batuye muri Afrika biriya bintu zanyu muzamwambwira ngo Australia nk'umwe yindu kidenze uzakora imana zafasha zafite kutibuka hano Brisbane abanyamurenge tuzatuza twese kuri ya poto twese tukagushangira tukagushusha tukagutamuha Icyumweru cya mbere kuri ZTF ukiga A B C D E E usufa kuyivamo gutya uzawikorera inkoko zitanu ni zine hano zine hano njyeza nyikorera zine hano zine bakagushyira zine ni nk'igihe gituza cy'ujya wanyu mugo gusa make cyabaye mikwaruzo
I don't know. So the good thing, we don't get to move the details. Is the haggish. No, not kijamu. Don't quit. Kijamu agara remo. Yeah. Kora njine mkobi. Banjebza aran hangaje. Umono. Kugu ideni ngozi ishura. Kugeza. Nyuma y'imyaka 30. Icyo Yesu zobugi hari. Nisuro umugaburu watufite. Tuvuge 30. So bukoron no hava ngine abana bazofa kandi ugasanga umwana afashe kingata atarasha ariko kubera ukira wabikoze ufata kol kwiri cyumva cyemenyerada n'ikibazo cyemenyerada kabemba kandi abayano ngo asifate gasigaza cyangwa bakacyisubirana eh ngo aragita amafaranga menshi. Of course, ugomba gufatira ngaya. Kandi gakuriya niko umuntu azahomba. Bana ubu. Wiyemeje ukayigura ko kanya utarenze ufata by'amadeni. None ugatwe hano hana abantu bashize mu mentality yuko batoshaka amafaranga bakuri ikintu bashaka cash. Paf. Bumva ko buri kintu ni loan. Wose ukore kingura cash kandi yogenda gatsacha chabukebuke. Bora kafata cyo zanje chabukebuke. Kandi ugananga ku cyumweru. Kandi wishuye bukebuke nimbi kintu ari kibihumbi 20. Iyo wishuye bukebuke wishura 40. Cyangwa 40. Uvuga ngo abanywe yatoze abo. Aho ya interest ya. Interest ya. Turacyari kuri Ox One TV. Turi kuganira n'abajene ku buzima bwino n'ubuzima rusange. Amahoro akomeza abane nabo dukomeje kuganira uwifuza amashusho meza dufite umusaza Patrick Ox One TV vuga rya papa, I'm going to go to the house. Facebook bashobora kumugana iyo gukorera ibintu byiza Don Patrick Ox One TV turacyari kumwe n'abajene hari ibintu dukumbuye by'iwacu byabuze muri inosi ya none dusoza ndashaka yuko tubyinjiramo ibintu dukumbuye byabuze muri nosi ya none by'iwacu ruguru muri Congo bitakiboneka ndashaka yuko tubisorezaho umuntu aragenda avuga bibiri cyangwa bitatu dusoze nihereyeho kugira ngo mbatebure mu isi numva nshaka yuko ya bombo filimbi kamwe kumwita batamazira ivinyu giarangi ngo ntubire seri ari kento cyambere cyabuze kumbuye byabihe twagiraga umuyobozi umwe akavuga ari kijana kandi atabogama atagira icene wa atagira icene wa
atabera nimba ari no gucura ubanze uri mu ikosa agahanwa utari mu ikosa agahabwa ubutabera bumukwira uwo yari kapita ubu nyine ba kapita bose uri mu gusanga afite igikundi ciwe kihakigwanya keno gikundi kindi ibyo bintu turabyanze dukumbuye biriya bihe ibindi bihe ngumbuye ngumbuye ibihe by'abantu bafite ubumuntu kera iwacu nta mugabo wakaza uryama azi neza yuko urugo rw'umuturanyi baburaye ubu nyine uri mu kuvuga amakuru ngo runaka araburaye akama postinga kuri status ngo runaka n'inzara kera akabara musebezi kera akabara tambaye ibyo bihe ndabikumbuye ndashize kigira gatatu namwe mucongere ongera papa njewe kintu nje ngumbuye nzambuye ati manu kitugaruriye ntakindi peace of mind amahoro yo mu ntekerezo tugira amahoro yo mu ntekerezo udatekereza ngo umuntu ntaraburara ngo ese ejo bazonyirukana mu nzu ngo ese abana bariga gute ngo ese ikini yani buri kintu cyari amaho adoro nimba ari mu gatenga gusa umunyamurenge wese ahavaka yani buri kintu cyari umutuzo muri abatunzi imirima urabuze kukigabira isambu tuzo yani abahanyi gusa n'ibi yani n'ukugabirana kugabirwa yani nawe wonyine amasumu yaratengwa abarozi baraje tugihumeka nje ni amahoro gusa niyo nkumbuye nta kindi cyane uvuze amahoro ko mwana we ararije murebye aravuze ngo siko bizahora none ndabyiboneye n'ukuri indirimbo yo gushimisha ariko twese jeje vuba na amahoro cyangwa n'ikindi jewe kongo je navutse jewe nyisanga n'uko nyarisize jewe yose ndayikumbuye kumbuye iwacu kumbuye umuco wacu jewe nkumbuye mana we fata tari mama eka mpusi ukumbuye uwumwe kumbuye iwacu uziko umuntu yakazava kundondo zinani ziwanyi gato nukuri gato nimbari gato akajya gusura umuntu wibubembe ahantu agenda iminsi amagu akaza agenda ashyika mu muhanda iwacu wakaza winjira gusa mu nzu ushyitseho ikintu cya mbere bazabakora ubanza gucururiza amazi nimara nushyika babanze bakugaburira apana amatagano yiwe kandi nurangiza kurya vuga numara kujya nshyage mutaramye nyine abasaza nk'abangayega bakaza bo mu muhana bakuru uruwande uturukahe uja ukivuga ubwo bumwe kwinjira ahantu udateguje yego ntibakuzi nawe ntubazi kandi abo bantu aho hantu winjiye babaga biteguye umushyitsi hakazaba amata y'abashyitsi cyaziraga umuntu gusohoka mu nzu atazi ko hariho amata y'abashyitsi inkesi adahari umwana umushyitsi naza aragenda avuga ati basize amata y'abashyitsi akagenda akayazana akavuga ati iruhembure n'utunguru ubwo icyo kintu cyane nicyo ngumbuye kandi hano hari abatipe benshi batazi kwivuga ndetse urumuki wa njengo zanjye sasa ngo simbizi ngo njengo usanga nyitwa gutya na gutya ni uko ngo izo simbi bamwe uba mubi ntabwo uzo bamwe nyine njyewe ubwo bumwe nibwo
uziko ago peso kunta kuntu isi yo hinduka ngo tubanze dusubira muri kiriya yamaye hinduka izabye zansura ngo muri Kongo no dusubira muri kiriya cyane dufe ino sitarage fa bura umwe bo cyangwa nk'iyo mwatoreraga ngo umuntu akabanga bayiza nk'amakuru y'ibyabaye kandi Nibujya bumwe ariko hano ni mutorera na mabiru ufite ibyananje mfite ibyanje no bunyine bazavuga ngo ndiwinjye muri ya ngo araguheze isumo ngo arakuroga ngo yanzu ni yabaruzi ngwini yabafu no uko tubi izo bintu mwami Yesu bintu tuzokunambaho Yesu bararindutse I don't know. Bigatuma n'umuntu bije bikoze nawo kuzinduka cyane aho wonyine uzuko wangwa mu muri Afrika ukama wiganye ayi ibaze umuntu gufata urugendo rw'iminsi itatu ngo agiye gusura umuntu ngo agiye kuramukanya gusa nta kindi message nta kindi kintu ajanye agashika bagatera story gusa yamara guhindukira mukabije shuti bikarangira munagabiranye ariko hano uzuguye na mugaterwa ipindi tahaganyishije biruzanye nawe ushirisa ahubwo mana ari n'ikindi kintu ejo naze ntegereza je guhora navuye muri Congo njye navuye muri Congo ntarumva kanza ryacu ngo batumiye nguriya mupasiteri uva ngo iri je tona nize mupasiteri igaza kumusitari wenyine akabwiriza no no ruguru wagasanga tuvuge nk'akantu gace dutuye muri ngo mupasiteri hamwe na hamwe cyangwa akaba pasiteri ariko akaba umukuru w'aba pasiteri niyo seretanga Tumutia kabugi rikwarari ejo kino tumwe tuzosengera ko mu mikara umufana. Ejo bizo birumvikana. Ikorari nawe. Bakagira. Bakasiga. Ibintu bitara akavuyo. Twe twasiga. Nibisanzwe tugasenga ibintu tukanezerwa nk'ibisanzwe. Nimba vuze ati nikanisa ryose. Namwe umukutano nyine kanisa ryose. Yego. Ibintu bisuko nawe no. Abapasiteri batandatu mwikanisa rimwe cyangwa cyo kibazo niba turi tayari yuko batatu bafite ngo kugenda tuba twicarana informasiyo ntabwo nje mani nje kibazo mfite ikibazo nje naza mbaza nkabiri byo kuvuga ngo dutumiye umupasiteri avuye muri Afurika jana cyangwa avuye muri Amerika jana ngo kumutumira sipe ariko se nigute muzamutumira ngo umuntu uvuye ngo muri Afurika yarangiza aza hano yatangira kubwiriza ngo ndababwira ngo kuruzi rukubwiriye iwacu Okay, ushaka kuduhindura turo cyangwa ushaka kutubwira abanye tube nka biba. Undi bwose nka baramuza mutumira nje wowe baza ikibazo cy'amatsiko. Sorry, I don't know. No, nuko babaza kugira ngo bazotubwire. Eh, natwe ntabwo tubize ngo tubonye twa. Bari abantu muza mutumira ngo baze kutubwiriza. Hari bibiliya yabo bagira banditse. Hari. Cyangwa ubwirize umuntu utaje. Cyangwa se ikibazo cya kabiri. Iriya bibiliya baza basoma. Niyo tuzadusoma. Bitandukanye. Dufite abapfakazi babuze mwebwe komera spending iti kumuntu ibihumbi mirongo ingahe ibintu tuzatwumva kuva azana nari muri hoteli nyine hariyo amateri imwe muri bibiri basubiye mu inshuro nk'icumi reka inshuro icumi kuva navuga bibiri yanagiye gushira nta munsi umwe baravuga ngo none tutubwirize ikanisa ryose ni kubwiriza none ko tuzatumira umuntu ngo aze atubwirize kandi muzamutumiriza gusanga ayo mafaranga iyo muyafashe hariho ariko uzi abantu bagoye hano hanze uzi abantu bagoye hano hanze uzi umufuzi w'abakazi bari hano hanze iri haruguru niyo sa mafaranga yari inzara nyine wasigaye ku rugamba ngo bemeze abandi iki amakanisa ni nyine arimo aragwana ni competition ubunyine amakanisa arimo aragwana iri kanisa rirakomeye natwe batumiye ntuze iri ngiri riri hagati nabo bazatumira ntuze iri yano nuga Uyo tuni uyu pasiteri arakomeye cyane uyu pasiteri ni uyu murara kandi arakomeye ikanisa rya n'abakirisitu benshi ati bo batumiye uriya natwe nabo tubatumira none umuntu no nanje ni ikanisa ryanje kugira ngo tumwereke ko atoroshewe
Tukwana noga mtambara zumuka. Nizumuka. Niyakose, nizumuka chanzi niza wa daimu, niziri. Niza, nizumuka ni... Tamusanga, nimbu jara tumutu mkwana. Naka mtumira umuri Canada. Wola mge ndano umuri Palestine. Ama kanisa mza mkwana. Man, ibizo, nibizo bihele. Ibihe turimu. Zawatu. Biviria, biviria. Bibiliya ni mwarimo amajambo amwe babwirije bajya muza mutumira bazabaza bakambwiriza ibyo numvishije muza bufata amafaranga dufite ibibazo byinshi hano hanze byagombye gukemurwa n'ayo mafaranga ariko apana ibiriya ngo dutumire umuvuga ngo tumwumve muri Canada yaza message aduhereza ubayibura Canada no sé yo message batao message tutumvise imyaka yose dusenze